Traoré Idrissa, après les tirs faits à moi, les devoirs imposés par la loi à chacun des épouses, j'accepte sans contrainte de te prendre toi, Ishimwe Vestine, pour épouse, vivre avec toi selon l'engagement que nous avons pris et selon la loi de la République du Rwanda. Njyewe Ishimwe Vestina yo kuba tubigarukaho gatanu kuri kagenzi kako mbere ko twinjiramo indani reka mbanze mbabwire aho gato kuri Idrissa. Rero uyu mugabo n'ubundi wamaze kuba ushakana byemewe n'amategeko ari mu gihugu cy'u Rwanda no witwa Ishimwe Vestina mwakunze cyane, cyangwa se umukobwa uzi kuririmba cyane ku rwego rwo hejuru, cyangwa se uzi kuramya ku rwego rwo hejuru, dore ko abantu benshi babakunze ubwo bari itsinda, ariko kugeza kuri ngure abantu benshi bakaba barimo baravuga bati iri tsinda wenda rishobora kuba rigiye gusenyuka, ariko siko bimeze, kuko n'ubundi imbere yuko anakora ubukwe murabizi neza ko uyu mukobwa Ishimwe Vestina ndetse na Kamikazi Dorcas mwibuke ko ari abavandimwe. Ibyo rero byo gushwana n'ubundi ntago byapfa kwita bishoboka. Gusa rero ikibazo abantu benshi bafite nuko bari kuvuga ko ashobora kwita yerekeza, n'ubundi bashobora kwita bajya gutura hanze, abagajya gutura muri Burkina Faso cyangwa se n'ahandi hatandukanye, nk'uko amakuru akomeza kugenda bivuga ko bashobora kwerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kuko uyu mugabo n'ubundi naho afite ngamazu ndetse n'ibindi bikorwa bitandukanye, nk'uko nabyo ngiye kuba mbikugarukira. Idrissa rero amazina yose ni Idrissa Owedalawogo, dore ko n'ubundi akomoka ku mubyeyi we ariwe mama we bita Sawadogo Arakieta, waje nawe kuba amushyigikira, n'ubundi akagira papa we rero bita Owedalawogo Raga. Uyu rero akaba n'ubundi nawe ari umunyamafaranga ukomeye cyane. Uyu musore cyangwa se uyu mugabo wa Ishimwe Vestina asanzwe n'ubundi akora ibintu bigiye bitandukanye, ariko cyane cyane ubucuruzi bwo ku ikoranabuhanga ndetse n'ubucuruzi bw'amakawa ndetse n'ibindi bitandukanye, dore ko ari umunyabusinessman ukomeye cyane mu byo kugura cyangwa se mu byo gucuruza imigabane y'amakampani agiye atandukanye ndetse n'ibigo by'imari bigiye bitandukanye. Urumva ko rero ari umushoramari ukomeye cyane no muri byinshi bitandukanye. Ikindi rero akaba muri iyi minsi ngafite gahunda yo kuba yashora mu muziki ku buryo bukomeye cyane, niyo mpamvu rero mwaje kuba mubimenya ubwo yashoraga mu muziki cyangwa se yagiye agura za album zitandukanye akazigura amafaranga ahenze cyane, dore ko hari album ya Vestina yaje byavuzwe ko yigeze kugura miliyoni zigera muri 15 rero, kugira ngo abashe no kuba yateza imbere aba bana b'abakobwa, n'ubundi akaza no kuba amukuramo umugore cyangwa se akaza kuba amugira umugore. Uyu mugabo rero wa Ishimwe Vestina rero afite imyaka igera kuri 37, dore ko yavutse kuri tariki 21 z'ukwezi kwa kane 1989. Ishimwe Vestina rero we akaba afite imyaka 22, harimo ikinyuranyo rero cy'imyaka 15, ariko ibyo ngibyo ntago ari byo urukundo rugenderaho. Urukundo rwa nyarwo rugukunda ntacyo rugendeyeho habe na kimwe. Rero munyemerere tudatinze cyane, kuko Ishimwe Vestina we murabizi cyane, amusanzwe mufite amakuru menshi cyane. Munyemerere rero dutemberane muri inzu y'agatangaza, inzu nziza cyane y'umukunzi n'ubundi wa Vestina bahise bagura, n'ubundi bari barayiguze mbere, dore ko n'ubundi ari inzu iherereye n'ubundi mu murenge wa Kinyinya mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali, dore ko n'ubundi ahangaha naho baje kuba bakorera ibirori byabo, cyangwa se naho baje kuba berekeza, ariho baje kuba barahirira basinya ko bagiye kuba abana akaramata bazatandukanwa n'urupfu. Rero igisige rero no kujya n'imbere y'Imana nabyo bakabyerekana. Urumva ko rero ari byiza cyane, tunakomeza no kwifuriza kugira urugo rwiza. Munyemerere tuhite dutembera iyi nzu. Inzu rero nk'uko muri kuyibona inyuma ni inzu y'amagorofa, cyangwa se ni inzu ya
etaje rero ikaba ibarizwamo ibyumba bigera mu 10. Ibi byumba rero byose bikaba ari ibyumba binini cyane, dore ko n'ubundi bibarizwamo n'uburiri buhenze bwo ku rwego rwo hejuru. Rero bigaragara ko uyu musore yari asanzwe afite amafaranga, ariko nanone utibuka utagira ngo uyu musore gusa ufite amafaranga, kuko n'uyu mukobwa Ishimwe Vestina bitewe n'umuziki yagiye akora ndetse n'uburyo bagiye batera imbere ku buryo bukomeye cyane mu muziki wabo, nawe afite amafaranga menshi cyane, nawe yagize bimwe agenda ashyiraho. Bakaba bafite rero intebe nyinshi zitandukanye, bakaba bafite intebe zihagaze agaciro ka miliyoni zigera muri 5. Rero urumva ko ari abantu bishoboye cyane. Uyu mugabo kandi ikindi ikivugwa ko afite amafaranga yo ku rwego rwo hejuru rwose, amafaranga menshi cyane. Rero abenshi bitewe nuko biri kuvuga ko ngo afite amafaranga menshi cyane uyu musore Idirisa, abantu benshi bari kuvuga ati ngo wenda ngo ashobora kuba yaramukurikiyeho amafaranga, ariko ibyo byo ni ibihuha, ni ibitekerezo by'abantu bamwe na bamwe, ariko abo ngabo baba ari abahetazi kubitwa Ishimwe Vestina, kuko murabizi yuko uyu mwana w'umukobwa nawe akijijwe cyane, cyangwa se ari umwe mu bakristo nawe nk'uko mukomeza kugenda mubibona, kandi akaba anabigaragaza.